ari nako twongera kubahereza ikaze kabisa hano kuri stante yo monsofe ni match ikomeye Lyon Sport ndetse na Lyon Sport B ni mu myitozo bitegura ekipe ya APR umukino bafite ku munsi w'ejo kabisa ku isaha ya saa cyenda kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Ubwo rero mbahereza ikaze neza cyane kabisa, njye nitwa Jozo Kristo ameze neza. Ubwo rero iyi match n'ahandi hantu wayisanga ibaye mu buryo butunguranye, ndetse umufana ni wamenya naho yaturutse, ariko twebwe hano kuri Rayon Time TV tuba turi tayari dufite amakuru y'imbere kandi yizewe, n'ahandi rero wasanga iyi match uretse kuri Rayon Time TV. Reka turaberemo zamuka neza cyane Rayon Sport A reka turebe itangiranye imbaraga muri minota, reka turebe iriya sombe onana rambura pase kati mu kibuga neza cyane yitonze wiri esombe onana, reka turebe azamuka neza cyane wiri esombe onana ngonga pase hagati mu kibuga neza cyane kwa mwire Kevin konto hagati mu kibuga neza cyane, reka turebe wari disitanga imbere izo isho kuramo neza cyane Adolphe awufata neza cyane witwa Hakizimana Adolphe awufata neza. Ni match rero hagati y'ikipe ya Rayon Sport A ndetse na Rayon Sport B mu myitozo, match ikomeye cyane kabisa, ni match ikomeye cyane ubona ko kabisa bari kugenda bashakisha uburyo babona 11 no kumenyera ku munsi w'ejo ubwo bazabakina ikipe ya APR umukino uzaba utoroshye kabisa. Ubwo rero n'aha ngaha reka mbagezeho mu myitozo uko bimeze kabisa, reka mbagezeho mu myitozo uko bimeze kabisa, reka mbagezeho uko bimeze kugira ngo mumenye neza ikipe yanyu uburyo iri kwitegura yitegura ikipe APR kabisa ku munsi waje ku isaha y'isaa cyenda kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Match tuzanabagezaho live ariko aha ngaha kabisa ntabwo abura kubagezaho iyi match ya Rayon Sport A ndetse na B, ubona ko kabisa Rayon Sport A ni ya kipe yashimira ubusanzwe ibanza murebye neza, irimo Kwizera, irimo Muhire Kevin, irimo Onana, irimo Eseno, irimo Makenzo nibaza mukiyo imbere y'iso witwa Onana tereka mu rutego rwiza kabisa, tereka mu itego cyiza cya mbere rero cya Rayon Sport A batangiye bashwanyaguza, atangiye bashwanyaguza kabisa Rayon Sport A itsinda Rayon Sport B igitego kimwe ku busa kugeza ubu ngubu. Reka turebe bashaka uburyo bakwishyura Rayon Sport B, reka turebe zamuka neza cyane kabisa, reka turebe Sekamana Maxime arambura pasi kwane kwa Musa Ese Sekamana matatu, reka turebe Mutatu Mbendi arambura pasi, reka turebe zamuka neza cyane bitonze gunga pasi kwane kwa Nishimwe Buleze, reka turebe Mayele Dinjeke, reka turebe kwa Kwizera Piero agunga pasi neza cyane yitonze ariko witwa Muhire Kevin awutereka hanze nokurengwa n'abasore b'ikipe ya Rayon Sport B arawurengwa neza cyane kabisa Seka
ari nako twongera kubahereza ikaze kabisa hano kuri stade ya Monsofe ni match ikomeye Lyon Sport A ndetse na Lyon Sport B ni mu myitozo bitegura ekipe ya APR umukino bafite ku munsi w'ejo kabisa ku isaha ya 9 kuri stade ya Kigali i Nyamirambo ubwo rero mbahereza ikaze neza cyane kabisa njye nitwa Jason Christ ameze neza ubwo rero iyi match na handi wayisanga match ibaye mu buryo butunguranye ndetse umufarani wa menaho yaturutse ariko twebwe hano kuri Lyon Time TV tuba turi tayari dufite amakuru y'imbere kandi yizewe n'ahandi rero wasanga iyi match uretse kuri Lyon Time TV reka turebereho zamuka neza cyane Rayon Sport A reka turebe itangiranye imbaraga muri minota reka turebe wiri esombe onana rambura pass kati mu kibuga neza cyane yitonze wiri esombe onana reka turebe azamuka neza cyane wiri esombe onana gonga pass hagati mu kibuga neza cyane kwa mire kefe kontro hagati mu kibuga neza cyane reka turebe wari distongo imbere y'iso isho kuramo neza cyane Adolphe awufata neza cyane witwa Kizimana Adolphe awufata neza ni match rero hagati y'ikipe ya Lyon Sport A ndetse na Lyon Sport B mu myitozo match ikomeye cyane kabisa ni match ikomeye cyane ubona ko kabisa bari kugenda bashakisha uburyo babona 11 no kumenyera ku munsi w'ejo ubwo bazaba bakina ikipe ya APR umukino uzaba utoroshye kabisa ubwo rero aha ngaha reka mbagezeho mu myitozo uko bimeze kabisa reka mbagezeho mu myitozo uko bimeze kabisa reka mbagezeho uko bimeze kugira ngo mumenye neza ikipe yanyu uburyo iri kwitegura yitegura ikipe APR kabisa ku munsi waje ku isaha y'isaa 9 kuri stade ya Kigali Nyamirambo match tuzana bagezaho live ariko aha ngaha kabisa ntabwo abura kubageza iyi match ya Rayon Sport A ndetse na B ubona ko kabisa Rayon Sport A niyo kipe ya 17 isanzwe ibanza murebye neza irimo Kwizera irimo Muhire Kevin irimo Onana irimo Esenu irimo Makenzo nibaza mukiyo imbere y'iso witwa Onana terekamo urutego rwiza kabisa terekamo igitego cyiza cyane rero cya Rayon Sport A batangiye bashwanyaguza kabisa Rayon Sport A itsinda Rayon Sport B igitego kimwe ku busa kugeza ubu ngubu reka turebe bashaka kuburyo bakwishyura Rayon Sport OB reka turebe zamuka neza cyane kabisa reka turebe Sekamana Maxime arambura pasi kwa Musa S Sekamana matatu reka tuka mutatu mbeni arambura pasi reka turebe zamuka neza cyane bitonze kunga pasi kwa Nishimwe Blaise reka turebe Mayele Dinjeke reka turebe kwa Kwizera Piero akunga pasi neza cyane bitonze ariko witwa Muhire Kevin wotereka hanze no kurengwa n'abasore b'ikipe ya Rayon Sport B arawurengwa neza cyane kabisa Sekamana Maxime ashaka gucenga ariko irangije kodamuhagarika neza cyane yitonze
Iranzi Jean Claude aramuhagarika neza cyane yitonze. Aramuhagarika neza cyane yitonze kabisa. Aramubwira ati full stop. Ati full stop we. Atuma witonze kabisa. Aka turebe rero kontra gato mu kibuga cy'Rayon Sports Sport A. Aramura pasi kandi kwa muherekeje. Muherekeje. Agonga pasi. Agati mu kibuga neza cyane yitonze. Aka turebe. Ashakisha ndeyi. Aka turebe wiriye sombe yonana watsinze igitego. Onana wiri. Azamuka neza cyane yitonze ariko baramwaka neza cyane abasore b'ikipe ya Rayon Sports B. Reka turebe Sekamana Maxime. Sijima kumuza Adolphe. Reka turebe Adolphe. Atangiza baro kwa Muvandimwe Jean Marie Vianney. Dunga pasi kwa Mugisha Francois Master. Rambura pasi. Ati mu kibuga. Mereka ivara waka neza cyane yitonze. Rambura pasi kandi kwa Nishimwe Blaise. Rambura pasi kandi kwa Iranzi Jean Claude. Reka turebe Iranzi wahinduye uyu ruhande. Rambura pasi. Reka turebe. Reka turebe. Kina neza cyane kwa Onana. Enana asinyima neza cyane kabisa kwa Makenzi. Reka turebe Makenzi n'izindi mana Karim. Reka turebe kontrole neza cyane kwa Mhere Kevin kapitani. Reka turebe zamuka neza cyane Mhere Kevin kandi Nishimwe Blaise bakina ni babiri. Nishimwe Blaise Mhere Kevin bazamuka ku murongo umwe. Reka turebe rambara kwanza kandi kwa Iranzi Jean Claude. Suzima neza kwa Makenzi. Reka turebe kwa Muhirwa Jean Marie Vianney. Reka turebe kwa Dizaye Samuel. Reka turebe Muvandimwe rambara pasi kwa Makenzi n'ubundi kontrole neza cyane kabisa bitonze kwa SM. Reka turebe rambura pase kumera dinje karubaka mayer. Reka turebe kontra attaque Rayon Sports B imbere izo kuramo Kwizera Jean aramba pase neza cyane yitonze kabisa mu bitabo. Reka turebe kwandi kwa Makenzi. Reka turebe Makenzi zamuka neza cyane Makenzi. Reka turebe kwa turimo shimo nagati mu kibuga neza cyane kabisa arambura pase Makenzi. Reka turebe zamuka neza cyane sobe kipe ya Rayon Sports kwa kontra baro neza cyane kabisa. Reka turebe zamuka neza cyane kwa Musa Seno. Reka turebe kwa Willy Andre Sombe. Onana arambura pasi hagati mu kibuga neza cyane yitonze. Dunga pasi. Reka turebe zamuka neza cyane Senu. Reka turebe Willy Nishimwe Blaise Muhire Kevin kontrole hagati mu kibuga witonze neza cyane kabisa kontrole bararia. Reka turebe umupira mu bitabo. Reka turebe kabisa Iranzi Jean Claude. Reka turebe arambura pasi kwa Onana imbere y'izamu kuraho neza cyane kabisa abasore b'ikipe ya Rayon Sports B. Kuraho neza cyane kabisa. Reka turebe contre attaque bari zamukiye kuraho neza cyane Muhire Kevin rambura pasi kwa Nishimwe Blaise rambura pasi kwa Blaise. Reka turebe Blaise rambura pasi kwa Willy Sombe. Reka turebe imbere y'izamu isho kuraho neza cyane bitonze. Reka turebe baracyawufite imbere y'izamu ntibirarangira imbere y'izamu isho hejuru awutera hejuru cyane esano atari kwekwere. Rayon Sports A Rayon Sports B mu myitozo ntabwo byoroshye rero ntabwo byoroshye kabisa ntabwo byoroshye habe na gatoya ntabwo byoroshye habe na gatoya aha hatari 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 kabisa. Reka turebe rero Mhere Kevin dunga pasi Willy Sombe rambura pasi Nishimwe Blaise rambura pasi itoze neza telefone Iranzi Jean Claude. Telefone ifata neza cyane kabisa ayifata neza cyane yitonze arayitaba ayisubiza ira ayisubiza Kevin Muhire. Reka turebe Nishimwe Blaise Makenzi Rayon Sports B iri kudefana wagira ngo iratsinze. Reka turebe zamuka neza shot ariko tera kure cyane awutera kure cyane witwa Kwizera Piero ashatse gutungura umusamu ariko ibintu bibindi bindi awutera hejuru cyane natari rero yatari kwerekwe umunsi w'ejo hazaca uwambaye niko bavuga. Rayon Sports AP kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'igihugu kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro kabisa. Ubwo rero n'ugutegereza tukazamenya uze ukana kino gikoso avuga ko kabisa ugeze ubu ngubu ntabwo byoroshye ntabwo wamenya ngo wenda uzatsinda. Ubwo gutegereza tukaza kumenya ibizavamo ku munsi w'ejo gusa isaha cyenda rero kuri stade ya Kigali i Nyamirambo kabisa ntabwo bizaba byoroshye. Gonga pasi
ati mu kibuga asaba ikipe ya Rayon Sports. Reka turebe Rayon Sports A, reka turebe neza cyane bitonze, reka turebe foto y'umukinnyi uri hagati mu kibuga neza cyane, azamuka neza cyane Musa Hissène. Reka turebe iriya sombe ubona na reka turebe Musa Hissène bakina muri babiri sinyo kwa Nishimwe Blaise, Blaise kwa Kevin Muhire, kapitani Iranzi Jean Claude. Reka turebe Iranzi, reka turebe Iranzi, reka turebe Iranzi. Ariko amakosa akozwe na Iranzi ata wabahana nata rero atari kweri kweri kabisa, ni hatari ni hatari. Uza abantu bose kabisa makadenesi abadukurikira ameze neza, nenda tubasuhuza kabisa. Nta handi hantu wasanga iyi match uretse aha ngaha, kubera uburyo dukorana na ekipe yacu Rayon Sports. Abatubwira ati muze kabisa bucece, abantu mubanze mubahabye, ati abantu mubanze mubahabye ku kijyanye no kuba mwabagezaho uburyo imyitozo iri kugenda. Nata rero reka turebe Muhire Kevin Gonga Pasi, reka turebe shakisha Iranzi Mana Maxime ashaka gucenga, ariko Iranzi Jean Claude amuhagarika neza cyane yitonze. Iranzi Jean Claude aramuhagarika neza cyane yitonze, aramuhagarika neza cyane yitonze kabisa, aramubwira ati full stop, ati full stop we, atuma witonze kabisa. Reka turebe rero kontra hagati mu kibuga sura ikipe ya Rayon Sports A, arambura pasi kandi kwa Muhire Kevin, Muhire Kevin agonga pasi hagati mu kibuga neza cyane yitonze. Reka turebe ashakisha ndeyi, reka turebe wiriye sombe unana watsinze igitego, unana wiri azamuka neza cyane yitonze, ariko baramwaka neza cyane abasore b'ikipe ya Rayon Sports B. Reka turebe Sekamana Maxime sinyuma kumuza Adolphe, reka turebe Adolphe atangiza baro kwa Muvandimwe Jean Marie Vianney, gonga pasi kwa Mugisha Francois Master, rambura pasi hagati mu kibuga mbere kuva baramwaka neza cyane yitonze, rambura pasi kandi kwa Nishimwe Blaise, rambura pasi kandi kwa Iranzi Jean Claude. Reka turebe Iranzi wahinduye uruhande, rambura pasi, reka turebe, reka turebe kina neza cyane kwa Onana, Enana asinyuma neza cyane kabisa kwa Makenzi, reka turebe Makenzi n'izindi mana Karim, reka turebe kontrole neza cyane kwa Muhire Kevin kapitani, reka turebe zamuka neza cyane Muhire Kevin kandi Nishimwe Blaise bakina ni babiri, Nishimwe Blaise Muhire Kevin bazamuka ku murongo umwe, reka turebe rambura pasi kandi kwa Iranzi Jean Claude suzima neza kwa Makenzi, reka turebe kwa Muhire Jean Vianney, reka turebe kwa Desire Samuel, reka turebe Muvandimwe rambura pasi kwa Makenzi n'ubundi kontrole neza cyane kabisa bitonze kwa SM. Reka turebe rambura pasi kwa Meredith Njakarubaka Mayer, reka turebe kontra attaque Rayon Sports B imbere y'izamu kuramo Kwizera Vian aramba pasi neza cyane yitonze kabisa mu bitabo, reka turebe kwandi kwa Makenzi, reka turebe Makenzi zamuka neza cyane Makenzi, reka turebe kwa turimo shimo nagati mu kibuga neza cyane kabisa arambura pasi Makenzi, reka turebe zamuka neza cyane sobe ikipe ya Rayon Sports kwa kontra baro neza cyane kabisa, reka turebe zamuka neza cyane kwa Musa Hissène, reka turebe kwa Willy Andre Sombe onana arambura pasi hagati mu kibuga neza cyane yitonze gonga pasi, reka turebe zamuka neza cyane Senu, reka turebe Willy Nishimwe Blaise Muhire Kevin kontrole hagati mu kibuga witonze neza cyane kabisa kontrole bararia, reka turebe umupira mu bitabo, reka turebe kabisa Iranzi Jean Claude, reka turebe rambura pasi kwa onana imbere y'izamu kuraho neza cyane kabisa abasore b'ikipe ya Rayon Sports B, kuraho neza cyane kabisa, reka turebe kontra attaque bari zamukiye kuraho neza cyane Muhire Kevin rambura pasi kwa Nishimwe Blaise, rambura pasi kwa Blaise, reka turebe Blaise rambura pasi kwa Willy Sombe, reka turebe imbere y'izamu isho kuraho neza cyane bitonze, reka turebe baracyawufite imbere y'izamu ntibirarangira imbere y'izamu isho hejuru awutera hejuru cyane Esenu atari kwekwere Rayon Sports A Rayon Sports B mu myitozo ntabwo byoroshye rero, ntabwo byoroshye kabisa,
ntabwo byoroshye habe na gatoya ntabwo byoroshye habe na gatoya aha hatari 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 kabisa reka turebe rero mwerekeve inga pasi wiriye sombe nambara pasi nishimwe bureza nambara pasi cyoze neza telefone ya jean claude telefone ifata neza cyane kabisa ayifata neza cyane yitonze arayitaba ayisubiza ira ayisubiza kevin muhire reka tubone nishimwe bureza makenzi osporo biri kudefana wagira ngo niratsinze reka turebe zamuka nizo shot ariko tera kure cyane aho gutera kure cyane witwa Kwizera Piero ashatse gutungura umusamu ariko ibintu bibindi bindi aho gutera hejuru cyane natari rero yatari kwerekwe umunsi w'ejo hazaca uwambaye niko bavuga Rayon Sports ape kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'igihugu kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro kabisa ubwo rero nugutegereza tukazamenya uze ukana kino gikoso avuga ko kabisa ugeze ubu ngubu ntabwo byoroshye ntabwo wamenya ngo wenda uzatsinda nugutegereza tukaza kumenya ibizavamo ku munsi w'ejo gusa saa cyenda rero kuri stade ya kigali i Nyamirambo kabisa ntabwo bizaba byoroshye gonga pasi ati mu kibuga asore w'ikipe ya Rayon Sports reka turebe Rayon Sports a reka turebe neza cyane bitonze reka turebe foto y'umukinnyi uri hagati mu kibuga neza cyane azamuka neza cyane Musa Hissen reka turebe iriya sombe ubona na reka turebe Musa Hissen bakina muri babiri sinyo kwa Nishimwe Blaise Blaise kwa Kevin Muhire kapitaine Iranzi Jean Claude reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi ariko amakosa akozwe na Iranzi ata wabahana nata rero hatari kwerekwere kabisa ni hatari uza abantu bose kabisa makadenesi abadukurikira ameze neza nenda tubasuhuza kabisa n'ahandi hantu wasanga iyi maci uretse aha ngaha kubera uburyo dukorana na ekipe yacu Rayon Sports abatubwira ati muze kabisa bucece abantu mubanze mubahabye ati abantu mubanze mubahabye ku kijyanye no kuba mwabagezaho uburyo imyitozo iri kugenda nata rero reka turebe umuherekeje gonga pasi reka turebe shakisha Iranzi ari nako twongera kubahereza ikaze kabisa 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 hano kuri stade ya Monsofe ya Monsofe ya Monsofe ya Monsofe ya Monsofe ni match ikomeye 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 Rayon Sports A ndetse na Rayon Sports B ni mu myitozo bitegura ekipe ya APR umukino bafite ku munsi w'ejo kabisa ku isaha saa cyenda kuri stade ya Kigali i Nyamirambo ubwo rero mbahereza ikaze neza neza cyane kabisa njye nitwa Jason Christ ameze neza ubwo rero iyi match n'ahandi hantu wayisanga ibaye mu buryo butunguranye ndetse umufana ni wamenya naho yaturutse ariko twebwe hano kuri Rayon Time TV tuba turi tayari dufite amakuru y'imbere kandi yizewe n'ahandi rero wasanga iyi match uretse kuri Rayon Time TV reka turebe rero zamuka neza cyane Rayon Sports A Rayon Sports A reka turebe Rayon Sports A reka turebe itangiranye imbaraga muri minota reka turebe wiriye sombe onana rambura pasi kati mu kibuga neza cyane yitonze wiriye sombe onana reka turebe azamuka neza cyane wiriye sombe onana gonga pasi hagati mu kibuga neza cyane kwa mwire Kevin konto hagati mu kibuga neza cyane reka turebe wari disitongo imbere y'izo isho kuramo neza cyane Adolphe awufata neza cyane witwa Hakizimana Adolphe witwa Hakizimana Adolphe awufata neza ni match rero hagati y'ikipe ya Rayon Sports A ndetse na Rayon Sports B mu myitozo
match ikomeye cyane kabisa, ni match ikomeye cyane, ubona ko kabisa bari kugenda bashakisha uburyo babona 11 no kumenyera ku munsi w'ejo ubwo bazaba cyane ikipe ya IPR, umukino uzaba utoroshye kabisa. Ubwo rero nahangaha reka mbageze mu myitozo, mu myitozo uko bimeze kabisa, reka mbageze mu myitozo uko bimeze kabisa, reka mbageze uko bimeze, uko bimeze, uko bimeze, kugira ngo mumenye neza kipe yanyu uburyo iri kwitegura, yitegura kipe APR kabisa ku munsi waje ku isaha y'isaa 9 kuri stade Kigali Nyamirambo. Match tuzana bagezaho live ariko hangaha kabisa ntabwo abura kubagezaho iyi match ya Rayon Sports A ndetse na B. Ubona ko kabisa Rayon Sports A ni ya kipe ishimira umusanzwe ibanza, murebye neza irimo Kwizera, irimo Muhire Kevin, irimo Onana, irimo Eseno, irimo Makenzo, niweza mukiyo imbere y'iso witwa Onana, tereka mu rutego rwiza kabisa, tereka mu itego cyiza cyane rero cya Rayon Sports A, batangiye bashwanyaguza, atangiye bashwanyaguza kabisa Rayon Sports A, itsinda Rayon Sports B igitego kimwe ku busa kugeza ubu ngubu. Reka turebe rero, reka turebe, reka turebe bashaka uburyo bakwishyura Rayon Sports OB. Reka turebe zamuka neza cyane kabisa, reka turebe Sekamana Maxime arambara pasi pane kwa Musa Esen, Sekamana matatu, reka turebe kwa Matatu Meli arambara pasi, reka turebe zamuka neza cyane bitonze gunga pasi pane kwa Nishimwe Blaise, reka turebe Mayele Dinjeke, reka turebe kwa Kwizera Piero agunga pasi neza cyane bitonze ariko awe tukamu hile kefa otile kahanze noko rengwa na wasa wichipe ya Rayon Sports B ara urengwa neze chane kabisa seka ari na kwa tukwa njela kuwa herezi kaze kabisa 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 ano kurista te yo monso fe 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 ni maach ikume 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 Rayon Sports A ndetse na Rayon Sports B ni mu myitozo bitegura kipe ya APR, umukino bafite ku munsi w'ejo kabisa ku isaha ya 9 kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Ubwo rero mbahereza ikaze neza neza cyane kabisa, njye nitwa Jazo Kristo ameze neza. Ubwo rero iyi match na handi hantu wayisanga match ibaye mu buryo butunguranye ndetse umufana ni wamenye naho yaturutse ariko twebwe hano kuri Rayon Time TV tuba turi tayari dufite amakuru y'imbere kandi yizewe, n'ahandi rero wasanga iyi match uretse kuri Rayon Time TV. Reka turebereho zamuka neza cyane Rayon Sports A, Rayon Sports A, reka turebe Rayon Sports A, reka turebe itangiranye imbaraga muri minota, reka turebe Willy Esombe Onana rambura pass kati mu kibuga neza cyane yitonze Willy Esombe Onana, reka turebe azamuka neza cyane Willy Esombe Onana gonga pass hagati mu kibuga neza cyane kwa Mire Kevin control hagati mu kibuga neza cyane, reka turebe Wani Distongo imbere y'iso isho kure mu neza cyane Adolphe awufata neza cyane witwa Kizimana Adolphe, witwa Kizimana Adolphe awufata neza. Ni match rero hagati y'ikipe ya Rayon Sports A ndetse na Rayon Sports B mu myitozo, match ikomeye cyane kabisa, ni match ikomeye cyane
abona ko kabisa bari kugenda bashakisha uburyo abona 11 no kumenyera ku munsi weje ubwo azabake mu kipe ya IPR umukino uzabutoroshye kabisa ubwo ari naha ngaha reka mageze mu myitozo uko bimeze kabisa reka mageze mu myitozo uko bimeze kabisa reka mageze uko bimeze kugira ngo bumenye neza kipe yanyu uburyo iri kwitegura yitegura kipe APR kabisa ku munsi waje ku isaha y'isaa 9 kuri stade Kigali Nyamirambo match tuzana wagezaho live ariko hangaha kabisa ntabwo abura ko wageza iyi match ya Rayon Sports A ndetse na B ubona ko kabisa Rayon Sports A niya kipe yashimira ubusanzwe ibanza murebye neza irimo Kwizera irimo Muhire Kevin irimo Onana irimo Eseno irimo Makenzo nibaza mukiyo imbere y'iso awitwa ona na tereka mu rutego rwiza kabisa tereka mu itego cyiza cyane rero cya Rayon Sports A batangiye bashwanyaguza kabisa Rayon Sports A itsinda Rayon Sports B igitego kimwe ku busa kugeza ubu ngubu reka turebe rero Eka turi bashaka kuryo bakwishura Rayon Sports Obe. Reka turebe zamuka neza cyane kabisa. Reka turebe. Sekamana Maxim. Arambara pasi kwa kwa Musa S. Sekamana. Matatu. Reka tuka mutatu mbendi. Arambara pasi. Reka turebe. Zamuka neza cyane bitonze. Kunga pasi kwa kwa Nishimwe Blaise. Reka turebe. Mayele Dinjeke. Reka turebe kwa Kwizera Pierrot. Agunga pasi neza cyane itonze ariko awitwa Muhire Kevin utereka hanze no kurengwa n'abasore b'ikipe ya Rayon Sports B araurengwa neza cyane kabisa Sekamana Maxim ashaka gucenga ariko Iranzi Jean Claude amuhagarika neza cyane yitonze Iranzi Jean Claude aramuhagarika neza cyane yitonze kabisa aramubwira ati full stop atuma witonze kabisa reka turebe rero kontra hagati mu kibuga cy'isoro cy'ikipe ya Rayon Sports A arambura pasi kandi kwa Muhire Kevin agonga pasi hagati mu kibuga neza cyane yitonze reka turebe ashakisha ndeyi reka turebe wiri esombe onana watsinze igitego onana wiri azamuka neza cyane yitonze ariko baramwaka neza cyane abasore b'ikipe ya Rayon Sports B reka turebe Sekamana Maxim shima kumuza Adolphe reka turebe Adolphe atangiza mbaruka muva ni Jean-Marie Vianney gunga pasi kwa Mugisha Francois Master rambura pasi ati mu kibuga mbereke baramwaka neza cyane yitonze rambura pasi kandi kwa Nishimwe Blaise rambura pasi kandi kwa Iranzi Jean Claude reka turebe iranzi wahinduye uruhande arambura pasi reka turebe kina neza cyane kwa onana asinyima neza cyane kabisa kwa Makenzi reka turebe Makenzi n'izigima na Karim reka turebe kontrole neza cyane kwa Mhere Kevin kapitani reka turebe zamuka neza cyane Mhere Kevin kandi Nishimwe Blaise bakina ni babiri Nishimwe Blaise Mhere Kevin bazamuka ku murongo umwe reka turebe arambura pasi kandi kwa Iranzi Jean Claude suzima neza kwa Makenzi reka turebe kwa Muhire Jean Marie Vianney reka turebe kabisa Lizeye Samuel reka turebe umuvandimwe rambura pasi kwa Makenzi n'ubundi kontrole neza cyane kabisa bitonze kwa SM reka turebe rambura pasi kwa Meredith Njakarubaka Mayer reka turebe kontrole ya Rayon Sports B imbere y'izo kuramo Kwizera Olivier
aramba pasa neza cyane yitonze kamise mu bitabo reka turi kwandika Mackenzie reka turi Mackenzie zamuka neza cyane Mackenzie reka turebe ko turi meshimo nagati mu kibuga neza cyane kamise aramba pasa Mackenzie reka turebe zamuka neza cyane sobe kipe ya Rayon Sports bakontura baro neza cyane kamise reka turebe zamuka neza cyane kamise seno reka turi kwa wiri Andre Sombe onana aramba pasa hagati mu kibuga neza cyane yitonze ruga pasa reka turebe zamuka neza cyane senu reka turebe wiri nishimwe breza muhire kevin kontrole hagati mu kibuga witonze neza cyane kamisa kontrole barariya reka turebe umupira mu bitabo reka turebe kamisa irandi jean claude reka turebe rambura pasi kubona no imbere y'izamu kuraho neza cyane kamisa abasore b'ikipe ya Rayon Sports kuraho neza cyane kabisa reka turebe contre attaque bari zamukiye kuraho neza cyane muhere kevin rambura pasi kuri shimwe breze rambura pasi kwa breze reka turebe breze rambura pasi kwa rosembe reka turebe rezo isho kuraho neza cyane bitonze reka turebe baracyagufite imbere y'izamu ntibirarangiro imbere y'izamu isho hejuru awutera hejuru cyane esano atari kwekwere Rayon Sports a Rayon Sports be mu myitozo ntabwo byoroshye rero ntabwo byoroshye kabisa ntabwo byoroshye habe na gatoya ntabwo byoroshye habe na gatoya aha hatari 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 kabisa reka turebe rero muhire kevin ruga pasi wiriye sombe rambura pasi nishimwe breza rambura pasi icyo neza telefone irandi jean claude telefone ifata neza cyane kabisa ayifata neza cyane yitonze arayitaba ayisubiza ira ayisubiza kevin muhire reka turebe nishimwe breza Mackenzie Rayon Sports biri kudefanda wagira ngo niba atsinze reka turebe zamuka neza shot ariko tera kure cyane aho gutera kure cyane witwa Kwizera Pierrot ashatse gutungura umusamu ariko ibintu bibindi bindi aho gutera hejuru cyane natari rero yatari kwerekwe umunsi w'ejo hazaca uwambaye niko bavuga Rayon Sports ape kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'igihugu kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro kabisa ubwo rero ni ugutegereza tukazamenya uzegukana kino gikoso navuga ko kabisa ugeze ubu ngubu ntabwo byoroshye ntabwo wamenya ngo wenda uzatsinda ubwo gutegereza tukaza kumenya ibizavamo ku munsi w'ejo gusa isa cyenda rero kuri stade ya Kigali i Nyamirambo kabisa ntabwo bizaba byoroshye gonga pasi ati mu kibuga asore ikipe ya Rayon Sports reka turebe Rayon Sports A reka turebe neza cyane bitonze reka turebe foto y'umushinga hagati mu kibuga neza cyane azamuka neza cyane Musa Hissen reka turebe wiriye sombe bonana reka turebe Musa Hissen bakina muri babiri sinyo kwa nishimwe Blaise Blaise kwa Kevin Muhire kapitaine Iranzi Jean Claude reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi ariko amakosa akozwe na Iranzi ata wabahana nata rero hatari kwerekwere kabisa ni hatari uza abantu bose kabisa makadenesi abadukurikira ameze neza nenda tubasuhuza kabisa nta handi hantu wasanga iyi match uretse ahangaha kubera uburyo dukorana na ekipe yacu Rayon Sports abatubwiye ati muze kabisa bucece abantu mubanze mubahabye ati abantu mubanze mubahabye ku kijyanye no kuba mwabagezaho uburyo imyitozo iri kugenda nata rero reka turebe muhire kevin gonga pasi reka turebe shakisha Iranzi mana Maxime ashaka gucenga ariko Iranzi jean claude amuhagarika neza cyane yitonze Iranzi Jean Claude aramuhagarika neza cyane yitonze aramuhagarika neza cyane yitonze kabisa aramubwira ati full stop ati full stop we
atuma witonze kabisa aka turebe rero kontra gato mu kibuga sore CPR Sport A arambura pasi kandi kwa muherekeje muherekeje agonga pasi agati mu kibuga neza cyane yitonze aka turebe ashakisha ndeye aka turebe wiri esombe yonana watsinze igitego onana wiri azamuka neza cyane yitonze ariko baramwaka neza cyane abasore b'ikipe ya Rayon Sports B aka turebe Sekamana Maxime sima kumuza Adolphe aka turebe Adolphe atangiza baruka muva ni Jean-Marie Vianney ninga pasi kwa Michel Francois Master rambura pasi ati mu kibuga mereke fara bakane neza cyane yitonze rambura pasi kandi kwa Nishimwe Blaise rambura pasi kandi kwa Irandi Jean Claude reka turebe Iranzo hindi uruhande rambura pasi reka turebe kina neza cyane kwa Onana Enana asinyima neza cyane kabisa kwa Makenzi reka turebe Makenzi n'izigimana Karim reka turebe kontrole neza cyane kwa Mhere Kevin kapitani reka turebe zamuka neza cyane mereke kwa Nishimwe Blaise bakina ni babiri Nishimwe Blaise Mhere Kevin bazamuka ku murongo umwe reka turebe rambura pasi kandi kwa Irandi Jean Claude suzima neza kwa Makenzi reka turebe kwa Muhirwa Jean Marie Vianney reka turebe kabisa Lizaye Samuel reka turebe mu hari mwe rambura pasi kwa Makenzi n'ubundi kontrole neza cyane kabisa bitonze kwa SM Ekatere rambura pase kwa Meredith Njakarubaka Mayer Ekatere contre-attaque Rayon Sports B imbere y'izamu kuramo Kwizera Jean arambura pase neza cyane yitonze kabisa mu bitabo Ekatere kwa Nico Mackenzie Ekatere Mackenzie zamuka neza cyane Mackenzie Ekatere bifata rimwe shimo nagati mu kibuga neza cyane kabisa arambura pase Mackenzie Ekatere zamuka neza cyane sobe kipe ya Rayon Sports kwa kontra baro neza cyane kabisa Ekatere zamuka neza cyane kwa Musa Eseno reka turebe kwa Willy Andre Sombe onana arambura pasi hagati mu kibuga neza cyane yitonze ndunga pasi reka turebe zamuka neza cyane Senu reka turebe Willy Nishimwe Blaise Muhire Kevin controle hagati mu kibuga witonze neza cyane kabisa controle bararia reka turebe umupira mu bitabo reka turebe kabisa Irandi Jean Claude reka turebe arambura pasi kwa onana imbere y'izamu kuraho neza cyane kabisa abasore b'ikipe ya Rayon Sports B kuraho neza cyane kabisa reka turebe contre-attaque bari zamukiye kuraho neza cyane Muhire Kevin rambura pasi kwa Nishimwe Blaise rambura pasi kwa Blaise reka turebe Blaise rambura pasi kwa Rosembe reka turebe Rezon isho kuraho neza cyane bitonze reka turebe baracyagufite imbere y'izamu ntibirarangira imbere y'izamu isho hejuru awutera hejuru cyane esano atari kwekwere Rayon Sports A Rayon Sports B mu myitozo ntabwo byoroshye rero ntabwo byoroshye kabisa ntabwo byoroshye habe na gatoya ntabwo byoroshye habe na gatoya aha hatari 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 kabisa reka turebe rero Mhere Kevin ndunga pasi Willy Esombe ndambura pasi Nishimwe Blaise ndambura pasi cyo neza telefone ya Jean Claude telefone ifata neza cyane kabisa ayifata neza cyane yitonze arayitaba ayisubiza ira ayisubiza Kevin Muhire reka turebe Nishimwe Blaise Mackenzie Rayon Sports biri kudefanda bagira ngo niba atsinze reka turebe zamuka neza shot ariko tera kure cyane awutera kure cyane witwa Kwizera Piero ashatse gutungura umusamu ariko ibintu bibindi bindi awutera hejuru cyane natari rero yatari kwerekwe umunsi w'ejo hazaca uwambaye niko bavuga Rayon Sports ape kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'igihugu kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro kabisa ubwo rero ni ugutegereza tukazamenya uze ukana kino gikoso avuga ko kabisa ugeze ubu ngubu ntabwo byoroshye ntabwo wamenya ngo wenda uzatsinda ubwo gutegereza tukaza kumenya ibizavamo ku munsi w'ejo gusa isa cyenda rero kuri stade ya Kigali i Nyamirambo kabisa ntabwo bizabyoroshye gonga pasi ati mu kibuga asore ikipe ya Rayon Sports reka turebe Rayon Sports A reka turebe neza cyane bitonze reka turebe foto rimwe shimo hagati mu kibuga neza cyane azamuka neza cyane Musa Hussein
reka turebe iriya sombe bonana reka turebe musayisa bakina muri babiri sunyo kwa nishimwe Blaise Blaise kwa Kevin Muhire kapitan Iranzi Jean Claude reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi reka turebe Iranzi ariko amakosa akozwe na Iranzi ata wabahana nata rero atari kwerekwere kabisa ni hatari uza abantu bose kabisa makadenesi abadukurikiye ameze neza nenda tubasuhuza kabisa na hari hantu wasanga iyi match uretse ahangaha kubera uburyo dukorana na ekipe yacu Rayon Sports abatubwiye ati muze kabisa bucece abantu mubanze mubahabye ati abantu manze mubahabye ku kijyanye no kuba mwabagezaho uburyo imyitozo iri kugenda nata rero reka turebe Muhire Kevin gonga pasi reka turebe shakisha Iranzi